Umunyemari Rujugiro ayabatwa Tribery yitabye Imana. Umunyemari ayabatwa Tribery Rujugiro yitabye Imana ku myaka 82 aho yari muri Afrika y'Epfo mu buhungiro. Amakuru y'itabaruka ry'uyu muherwe yamenyekanye mu ijoro ryo kwa 17 Mata 2024. Ayabatwa Tribery yari umwe mu bakire bakomeye muri Afrika aho yari afite uruganda rukora itabi rwitwa Pan African Tobacco Group rushobora kwinjiza asaga miliyoni 250 z'amadolari mu mwaka, rukaba rufite abakozi barenga 70,000 muri Afrika yose. Uru ruganda rukaba rufite amashami menshi atandukanye mu Burundi, muri Angola, muri Uganda, muri Congo, muri Afrika y'Epfo, muri Tanzania, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Sudani y'Amajyepfo, muri United Arab Emirates, muri Nigeria ndetse n'ahandi. Uru ruganda rwe rukaba rwinjizaga amafaranga menshi binamushyira mu baherwe bakomeye muri Afrika ndetse no mu baherwe 10 bakomeye muri Afrika y'Iburasirazuba. Rujugiro yavukiye mu Rwanda mu mwaka w'1941, ariko ku myaka 19 yagiye mu Burundi ahunze abaye igihe kinini nk'impunzi. Mu kujya mu Burundi mu 1968 yagiye atangira imishinga myinshi itandukanye. Mu 1978 nibwo yatangiraga uruganda rw'itabi, agenda yagura ibikorwa agera muri Afrika yose. Rujugiro aha mu Burundi yabayeho n'igihe akaba yaravuye mu Rwanda ahunze kubera impamvu za politiki. Rujugiro no mu Rwanda arazwi, aho hari imitungo ye itandukanye ndetse n'ahantu hazwi nko kwa Rujugiro mu midugudu ya Rujugiro. Uyu mugabo mu mwaka 2006 akaba yarubatse UTC cyangwa se Union Trade Center, ikaba yaramutwaye miliyoni 20 z'amadolari ya Amerika, ubwo asaga miliyari 20 z'amafaranga y'u Rwanda. Ayo ni amafaranga yari afite mu mwaka 2006, byumvikanisha amafaranga yari afite gusinzu byarangiye itejwe cyamunara kubera imisoro yari irimo itezwa cyamunara kugira ngo iyo misoro yishyurwe. Rujugiro yashoye mu bikorwa byinshi bitandukanye, yaba urwo ruganda rw'itabi n'ibindi, ndetse aza no gushora mu bikorwa by'ubwubatsi muri Afurika n'ahandi hatandukanye. Leta y'u Rwanda yashinjije ayabatwa Tribery Rujugiro kumwe mu baherwe bafashaga ibikorwa by'umutwe wa RNC urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Gusa yavuze ko atakwana General Kayumba Nyamwasa ko igihe byasaba ko agaruka mu Rwanda habayeho intambara atazigera rugarukamo, bityo yaravuze ko atakoranaga na RNC. Yitabye Imana rero aho yarari muri Afurika y'Epfo mu buhungiro, tumwifuriza kuruhukira mu mahoro. Damien uti uyu mugabo ntabwo ashobora kuza gushyingurwa mu Rwanda, byari byaramaze amazi yaramaze kurenga inkombe. Nyuma y'imizunguruko Rujugiro agahunga ingoma ya Kayibanda, niba ari ya Kayibanda, niba ari ya Habyarimana, akaja i Burundi, yagera i Burundi bakamukinaho biroko, agahungira South Africa, akongera kugaruka i Rwanda akahamara imyaka ine. Urashaka kumbwira ko Rujugiro aguye ishyanga? Niba nakumvishe neza Karame mu busesenguzi bwawe cyangwa mu muntu ukurikira politike cyane yo mu gihugu cyane, urashaka kumbwira ko Rujugiro ari buze gushyingurwa ishyanga nk'uko umuhungu we byagenze? Ntabwo nzi uzafata icyemezo ku muryango we, ariko ubundi mu Rwanda ntacyo byatwara aje, ntawamubuza rwose habe n'umwe. Ariko wibuke nsibe inyuma gato, wibuke intambara yarwanye kugira ngo Kigali atashyingurwa mu Rwanda, bashaka kumujyana muri Portugal, nacyo kibuke. Yaraguze n'imva, yaraguze n'ahantu bazamushyingura. Rujugiro inde yaguze imva yo kuzashyingura umwami Kigeli muri Portugal, ku buryo habaye amakimbirane hagati y'umuryango wa Kigeli n'inshuti ya Rujugiro na Leta y'u Rwanda, kugeza ubwo Muzempyisi ajyayo na delegasiyo yavuye mu Rwanda, kugeza ubwo bajya mu rubanza bakatsindira umurambo bakabuza umugogo we bakawugera bakawucyura mu Rwanda. So icyo gihe Rujugiro yari yateguye ahantu azamushyingura muri Portugal. So muri make ni byengi navuga kandi aya makuru nayo ukuri. Mana yanjye byari birakomeye, reka twumve. African boy urakoze akasa mutwe n'abandi muri kumwe, muranyumva? Turakumva African boy. Ya murakoze. Yes, yewe
baje hano first of all muri ramba baje kandi cyane nkanje ku bwanje kubera ko umusaza aguyishyanga kugushyanga byumvikane neza no kugwandi hano hatari mu Rwanda kandi uri umunyarwanda nta kindi gisobanuro bigira ishyanga nyine ni mahanga babajwe nuko apfuye cyangwa se atabarutse adatashye mu Rwanda kubera ko ibibazo bibaho muri politiki ariko nanone ntabwo biri karande birashira ikindi kimbabaje rero ni ukumwibuka nk'umwe mu bantu bafashije cyane mu rugamba rwo kubohora u Rwanda bari abasirikare ntabwo nabayeho ariko ndabizi aribuka itabi rya super match abasirikare bapangirwaga niwe waritangaga n'ibindi bikorwa yagiye atanga yarabivuze icyisumbuyeho hari interview yaherukaga gukorana na BBC bamubaza nimba ya supporting abantu baza guhirika leta y'u Rwanda njyewe natanze nashimye igisubizo yatanze yaravuze ati na rundi rugamba na rumwe najyamo urwo nagiyemo rwari urwo kurwanira kw'ababyeyi n'abandi bana bari barahejejwe ishyanga bataha ati none hasi numva icyo twaba turwanira ati n'uwo waba arwana nkeka ko impamvu yavuyeho ibindi bisigaye ni ibibazo bishobora gukemuka cyangwa se nibikemuke icyo nacyo much respect to him so aho agiye rero mana ni yihazi yewe gusa nk'umuntu namusabira uruhuko ridashira kandi n'umuryango we asize ko yagiraga umuryango tuwihanganisha ntanumva ni iki nk'iki nashobora kuvuga ku rupfu rwa Muzehe Rujugira Imana imwakire mu bayo urakoze cyane uvuze neza Imana yakira umusaza yewe Rujugira namumenye buriya yari afite ibikuyu uriya mugabo nakasa mutwe yari afite ferme nini ahantu hari yakirorerwe Imasisi buriya yari afite umurima munini cyane yari afite ibikorwa byinshi yari afite uruganda rw'itabi hari yigoma hejuru mu byahi Rujugiro yari yarashyize ibikorwa mu karere hose njyewe twumvikana ntabwo njyewe nza kwemera abantu bazanga ngo yego Rujugiro Rujugiro ibyinshi yakoze apandi ibingibi bya politike ibibazo bya politike yagiranye n'abo hejuru nkawe ntabwo twe tuza kubikoresha hano muze kumbabarira nituganira aha tuvuge Rujugiro nk'umukire twamenye ibyayi yapfuye n'igihugu first of all tumuhe respect urumva tumuhe respect nk'umuntu umwe wakije inyenyeri mu akasa mutwe mbabarira akantu kamwe na nibagiwe ya murakoze kindi namukundiye njyewe personally nyuma yo gutaha mu Rwanda yakusanyije abana bakomokaga mu miryango bacitse ku icumu abasha kubafasha ibyo ndabivuga nk'umuhamya kuko ndabizi ari umwe muri abo bana ari inshuti yanjye so icyo nacyo ni igikorwa cy'ubutwari njyewe personali mwibukiraho kandi nzahora mushimira ntako ngako nari nibagiwe nashaka kubamenyesha murakoze yo sande fata ijambo ariko nk'uko nabamwibuke ijambo nabajije yego nabajije ngo uyu musaza ni iki tuzamwibukiraho asize nk'uruki imusozi bala siko bimeze niyo mpamvu tukiganira kugihagarize cyane ari ngiye kwibaza nze gusaba ikintu kimwe abantu turi kuganira abaza kuba bafite amakuru baraza kuyavuga uri kumva ariko ubushize space yabaye muzi ko habayeho njye nakoze space ivuga kuri nyakwigendera uriya musaza ninde umwe waguye mu Bubiligi uriya musaza na Tito Rutaremagembe twagira mu ngo yego nababajwe nuko ariko nta nubwo ni babara expire nababajwe n'ukuntu ntabwo ngiye nshobora kujya ku muntu bro bari abantu aba bantu n'abanyapolitike sibyo ntabwo uko byagenda kose ngira ngo muzi tumwumvishe ibintu yavuze murabyumvishe ariko byo tuzanga tukagenda
tukagendera mu ki tukaza tukagira rushora sinzi uko nabyita ariko nk'uyu musaza nani ayabatwa kiki kiganiro uyu musore amaze kutubwira tugerageze ne tujya kuvuga tureke gushyira ngamaranga mutima twe tuvugiye ibintu n'amateka nk'uko tubyumva ariko ntihagira umuntu uzahangaha gufata umusaza ngo amurimire hitaka ngo amwite umuntu mubi ngo yahunze igihugu mbere yo guhunga igihugu yafashije igihugu so ariko turaza kureba byari bikwiye kumusaza nk'uyu nguyu agushyanga agashyingurwa ishyanga icyo turaza kwibaza noneho turebe nizihe ngaruka ziri mu kujya muri opposition ntabwo tujye kujya muri politiki yego ariko mwitonde bw'igengesere sinshaka ko hariho umuntu twihanganishe shondoroketa uri muri showbiz kuba nako ngomba kugacokamo buriya shondoroketa ari ku bantu mutabizi buriya gahere buriya wiri so buje umwihanganishe umuhe pole kuko buriya agize ibyago buriya umugabo umudamu wa Rujugiro ni nyina wabo wa shondoroketa sizi niba mwari mubizi ariko niko kuri niko bimeze buriya gahere nyina wabo buriya ni munaerewa dukomeze wafata ijambo sande urakoze akasamo ni na byiza na uwo turamwihanganishije kuko nizera ko nabihanganishije umuryango yenda n'uwo batari bamuzi ariko nawe baramumenye ahubwo ngewe iyo turi kuganira gutya cyane cyane dufite titre y'umuntu wa witabye Imana cyangwa wapfuye nkeka ko tubihuza n'uko twaba turi ku kiriyo none nkibaza nari ngiye kubaza abakuru ko nge ntabwo mbizi nta nubwo ndayobora ikiriyo mu buryo busanzwe umuntu iyo yitabye Imana hari ibintu ejo nagiye kuri space numva ngo iyo umuntu yapfuye abanyarwanda mu muco nyarwanda hari gihe abenshi bavuga ibigwi bye ibyiza bye n'abazi ibibi bye bakihangana bakavuga ibyiza bye none nandi kubaza nk'abadamiye baba babizi ubundi ni ibiki biba byemewe kuvugira ku rupfu rw'umuntu witabye Imana ese uzi ibyiza ukazi n'ibibi kuko nta muntu ugira ibyiza gusa buri muntu wese muri twebwe aba afite stories nziza n'imbi ese ku rupfu rw'umuntu ubundi haba hemerewe kuvuga ibiki muze Damien mbere y'uko mvuga akantu ari ngiye kuvuga kaho none se uyu nguyu ariko rushuri gitangaza ariko abakuru bagorwa Damien none se yize ipfana buhanga uburyo ari umuntu mukuru ariko yacyumvise ari buze kunsubiza ku buryo ubu ngubu ariko abakuru mwagorwa Damien ngaho subiza mfura y'i Rwanda dusobanura kubera ko tuba turi ku kiriyo nuko turi kuri ntabwo turi ku kiriyo uretse gato igihe ugomba kumenya ahangaha twumvikana ikintu kimwe uretse ko ntabwo Rujugiro iyi space ndabizi Rujugiro hano hariho abantu bamufataga nk'umwanzi w'igihugu urukumva ariko nyoherezo interview bwana sinani African boy nyoherezo interview yakoze ni ukuvuga ngo ubundi hari igihe umuntu kuri 24 z'ukwa kabiri 2011 urukunyumva hari umuntu ni kankwereke umuntu wifurize nabi abenshi uwo nguyu yapfuye rega umuntu wese agira abanzi n'abakunzi so ariko umuntu wamaze kujya muri opposition akagenda akaba umwanzi wifuriza ikibi igihugu wifuriza igiba abandi yapfuye rega umwana wese umwanzi apfuye urarira iyo umwanzi apfuye urishima ariko ntabwo ntekereza ko twebwe turi mu mwanya wo kuza kuvuga ngo Rujugiro ngo aguye ishyanga abantu bazi hano babyinye ntabwo ngiye ngo buheza ngo undi mbugira ntabwo ariko bimeze Rujugiro ni ukugega ikibazo abatoya bari hano haba harimo abaheza ngo abatoya yaba ariko ngarasha urumve ibi bintu mwihaye Rujugiro yaraje yuka UTC Rujugiro yakoze ibikorwa Rujugiro yabaye Rujugiro so nituza kuvuga Rujugiro twe tumuvuge nk'abantu basanzwe hanyuma abanyapolitiki bazamuvuga mu buryo bwabo twe nk'abantu basanzwe turebe Rujugiro mu by'ukuri umusanzu we ni uwuhe tuvuge ibyiza bya Rujugiro uyu munsi abafuga ko ufite umuvuge ibi bye bazavuga ibi bibi urukumva reka twivuge umusanzu we ku iterambere twivugire umusanzu wa Rujugiro hanyuma bazaza kuvuga ibi bibi bye ni nk'ubu ntabwo twese hano nta muntu uzi ngo Rujugiro ahunga yahunze yapfuye iki n'ubutegetsi ni nubizi nabitubwire bapfuye iki ntabwo tubizi
mureke tuvuge ibikorwa bya Rujugiro yubatse UTC Rujugiro yarafite amazu ya kasamutwe igikondo Rujugiro yarafite inganda zitabi Rujugiro yari umukire wa mbere mu gihugu Rujugiro yabaye umukire muri Afrika siko bimeze Rujugiro muzamwibukira kuki Rujugiro bireme mu Rwanda ikabiriremewe so tuze kuganira muganire neza ubwo iyi ni breaking news sinshaka kugira ngo abaza gushyanuka baza kuvuga ubusa tuganire atarimo gukomeretsanya sinshaka dore nabonye space y'ubushize abantu barabifashe nabi yewe banakiramo n'amagambo ngo nishimira urupfu rw'umusaza ndishimira urupfu rw'umusaza ngo bigende gute ntabwo mu muco nyarwanda ibyo bibaho ntabwo umuntu yishimira uwapfuye ariko babifashe nabi ariko it's okay ngaho dukomeze tuganire haragiye Rujugiro bana yanjye ese buri so Uri safita gahinda gara Rujugiro buraya i Burundi Burundi baramutoroje. Afite inka n'icyo narinze. I Burundi bamwirukankanye bamusunikira mu muri South Africa abahunga mwene wabo Uri sera mwisho bita bagaza ni bari bagaza sinzi uko byagiye gara mu. Ntabwo yereje kuvuga yuko afite icyo asana na boss. Umva se nandi rutashize mu gahinda.